Ariko ibibazo byancanze, umugore yarigendeye, amashuri agiye kugera, nta n'igiceri cy'icumi mfite. Ubu ngubu koko ibi bintu nzabishobora? Abo bana barajya ku ishuri gute? Ubuzi ndayica umujyi, kaze mpamagare bashuti banjye banguriza amafaranga yose simba narayamariye mu kabari turi gusangira. Kaze mbahamagare nze bamfashe, nta kundi si wabigenza. Ngaho none dore reba nk'iki gikobwa cyo ibi bikobwa besitaye mu matelefone. Shamana yanjye, ubu koko kandi hari icyana kireshya na simukadi, amagambo kigira ubu kirangi bitangiye kimbaza ibikoresho, dore ko kiniga na pirimeri n'ishuri ryawe nakinaniye. Reka mubwire inkuru nziza, ngiye gusubira ku ishuri. Hanyuma se shaka mbona uri kuza ukinagira, wabaye iki sha? Ibyishimo mfite, ngiye gusubira ku ishuri. Hanyuma se sha, iyo nkuru urumva ishimishije cyangwa irababaje? Papa, kumva inkuru idashimishije. Twese. Ese sha, urarinda ubwira ngo iyo nkuru irashimishije? Harya igihembwe cya mbere wabaye wakangahera, icya kabiri se cyo wabaye wakangahe? Harya ugiye kujya mu wakangahera? Uba mboneho no kuvuga ngo iyo nkuru irashimishije. Bombo clap. Nyine nabaye 25, abanyeshuri 26. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo nabaye 25 mu banyeshuri 25. Hanyuma ukambwira ngo urashaka gusubira ku ishuri kurusha abarimu, ujya gukora iki? Dore ko nta n'ibihekane uzi gusoma, uzi kwandika ikihe gihekane mu kinyarwanda uzi? Ko niba uzi gusoma ikinyarwanda n'icyongereza, good morning fake you teacher, nkaba mbizi. Ubwo uzamarira iki mwana? Urabona uzankura kuri uyu murongo ufite? Harya ubwo ngubwo mwana wa, niba uzi kubara wabaye wakangahe? Ubwo nyine nabaye 50. Bombo clap. Iki si icyana nabyaye. Hanyuma wari uje wishima mu ruhe rwego? Papa, nari mu bikoresho by'ishuri, amakaye, amakaramu, inifomu n'inkweto zifunze, ikigo zadutegetse n'amasogisi y'igitare na karuvate, inikira n'agakapu kanditseho bayibayi, nikira n'aya makaye bashonyeje abakinnyi, yandi ya Google karame, yandi y'umuryango cyangwa umuryango rojisitiri, iyo ngiyo ni kumva ariyo ngiyo yadutumye papa. Hanyuma se shaka doko numva ibintu bikoresho wagiye Kigali, ibyo bikoresho ni ibyawe? Ibyo bikoresho urumva bigenewe umuntu ujya ubu wa nyuma koko? Wowe 25 mu banyeshuri 25, ahubwo wowe wagakwiye kuba nkuguriye amacaku, bakugura n'inkoni na bote, ukajya kuragira n'ukajya guhinga wowe. Nubwo nabaye nyuma ubu mwaka, ariko ubundi nzi sirope, ejo nzaba uwa mbere cyangwa uwa kabiri aho ngaho nyine. None se sha, urarinda umbwira ngo uzisubiraho, murumuna wawe wa kangahe? Uwa mbere. Hanyuma wowe? Uwa nyuma. Ubwo uragira dukora iki? Ubwo uragira dukora iki? Si uko nakugurira bote n'isuka n'igiti ukajya gukora ikiyadi dore ko n'icyo unashoboye. Rwose papa, aya niyo mahirwe yanyu. None se reka nkubwire, ushatse kumbwira ko ariyo mahirwe yanyu, uwa nyuma buri gihembwe. None njye ngiye kukubwira amwe mu magambo abiri cyangwa ibihekane bibiri, nusubizamo kimwe, iki nicyo kizamini mbere yo kugira ujya kwirirwa urushya abarimu, dore ko nta n'ikintu ushoboye. Mu mutwe tete vide, nta kintu kirimo, aho kujya ujya kwirirwa urushya abarimu. Njye ndaje ndakubaza bimwe mu bihekane bibiri. Si uri mu wa gatanu pirimeri, dore ko abantu namwe abanyarwanda, abanyarwandakazi, n'abagabo n'abagore n'abakobwa, abana ntabwo ari abanyeshuri, ntabwo ari abarezi bananiranye. Reka mbe mbarize mbere ko ryaba umwana wanjye mwereka ku kigo, ajya amwibaza, si ari mu wa gatanu pirimeri? Reka nze mwibarize utubare cyangwa igihekane, wumve ukuntu asubiza, wumve abana dufite. Harya wambwiye ngo urashaka kujya ku ishuri? Yego papa. Urashaka kujya ku ishuri? Cyane rwose. Igihekane mbwa kigizwe n'ingombajwi zingahe? Igihekane mbwa kijyanye n'ijambo imbwa ni za Bombo clap. na wa na a. Watuza sha, rojisitiri iragurutse. Icya kabiri. Icya kabiri imbaza n'undi. 5 guteranyaho 2 ni kangahe? Ni 10. 12. Ikaramu iragurutse. Reka mubaze ikindi cya kabiri. Ngiye ubu ngubu ngiye ku muhanda, bagenda basanga umuntu ari gucuruza imineke 5. Icyo cyakaba ari ikibazo cyo muri pirimeri mu wa mbere, ariko ndakikubaza uri uwo mu wa gatanu we. Aha, ugiye kugura imineke yari ku muhanda, umuntu afite imineke 6, ugakuramo umuneke umwe, haba hasigaye imineke ingahe? Amasogisi aragurutse. Icya gatatu. Ibibazo byoroshye birakomeye, nanjye mu mutwe ndacyatwara ikibazo byoroshye. Banyarwanda, banyarwandakazi, sasa rero ngaho mbwira ibyo ushoboye, mbwira ibyo ushoboye kugira ngo tworoshye. Ikibazo cya nyuma ni nacyo cya nyuma, S ni F ni ngahita nkujyana kwahirira ingurube kuko nibyo ushoboye. Bombo clap. Papa. N'ababeshyi iki cyarangiye kucyahiza ibyatsi.